Yes way. Finally sagaya misi Rwanda imbere y'abanyarwanda bose babyirebera n'amaso yabo nkuko nabibabwiye nkongera nkabibabwira. Sagaya misi Rwanda igeze ku musozo uwo bita Prince Kid Agizwe Umwere. Ikibazo cyanyu mumeze nk'ibimoto bishaje mwemezwa n'imigeri. Narababwiye mwanga kumva. Narababwiye ko Prince Kid yagambaniwe. Prince Kid yagambaniwe n'agakundi k'abantu kari kayibwe na Michael Jackson bashaka kurya ibyo bataruhiye papa. Inkuru ya GT urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwagize umwere ishimwe Dieudonne wamenyekanye nka Prince Kid wayoboka ibyaha byo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato ndetse no guhoza nko ku nkeke n'ibindi byaha byinshi cyane bifitanye ngisano n'imibonano mpuzabitsina. Umunyarwanda yaciye umugani ngo kuri guca muziko ntigushye papa ntibibaho nkuko kuri kwa gihanze twese tubizi. Prince Kid yagambaniwe na Mutesi Jolly. Icyo nagamije twese turakizi yashaka kwigarurira irushanwa rya Miss Rwanda ngo rimwitirirwa buri buzajya uritegura. Mutesi Jolly nyuma yo kuva muri Tanzania muri December 2021 yumvaga afite ingufu zidasanzwe yumvaga ari empowered ku rwego rukomeye cyane. Aravuga ati igihe kirageze umugambi nari mfite nari maranye imyaka myinshi kugira ngo nigarurire rino rushanwa ngibyo ntavunikiye mbishyire mu bikorwa. Mutesi Jolly yifashishije umutekamitwe Rutaganda bakusanyije ibimenyetso igihe kirekire. Ibyo bimenyetso nta kindi byari bigamije byari kuzacisha umutwe Prince Kid. Joel na Jolly bari bazi ko ibyo bimenyetso Prince Kid naho yari kubicikira yari kugenda burundu butazagaruka ubundi bagasigara basarura amatunda y'ibyo bataruhiye Miss Rwanda nkuko nawe babwiye karita bakoresheje ko ari kuza nabo bita muheto. Muheto niko yinjiye muri game niko muheto yabaye Miss Rwanda. Abantu benshi nababwenge ibi bintu byose byaye byarateguwe bakavuga ati dekati none se ngo ya audio twumvishe ndababwira ati karagategu mutipe yarapangiwe kuva ku ntangiriro kugira ku iherezo karakagambane Prince Kid yakorewe. Prince Kid yajyanaga na Nyampinga Muheto mu ruzinduko rw'akazi Mutesi Jolly akabatumaho maneko CIA. Mutesi Jolly atuma Muheto amajwi ya Prince Kid yaje kubona ci ku Joweli Rutaganda nkuko nababwiye ibyo birego byose byabaye impfabusa mu rukiko. Nyuma yuko Prince Kid muri ibyo byaha byose yashinjwaga nta kimwe kimuhamye, Jolly yazanye umutangamuhamya wagombaga kuvuga ko uwo bita Prince Kid yamusambanyije yamuhaye urumogi. Muri make ko uwo bita Prince Kid yari afite umuco wo gusambanya abakobwa yabahaye urumogi. Ibimenyetso byavuye laboratwari byemeje bidasubirwa ko uwo bita Prince Kid kuva yavuka atarakoze ikintu cyitwa ikiyobyabwenge mu mubiri we. Icyo nacyo kiba gitewe ishoti. Nkuko nababwiye ubushize ibyaha byose Prince Kid yashinjwaga byateshejwe agaciro kuko nta bimenyetso byari bihari. Icyo cyaha nta kindi cyarugoza ku nkeke. Mu magambo make ngo bita Prince Kid ngo yahozaga ku nkeke uwo bita Muheto kugira ngo basambane. Nyamara nkuko twese tubizi ndetse byagiye hanze iki cyane ntabwo cyari guhama Prince Kid kuko Prince Kid yari yaragambaniwe na Mutesi Jolly no bita Joel Rutaganda bitwaje Muheto. Mvuga ibintu byose byabaga nibyo yakoze byose pa kuba bari baramugambaniye byose byabaye impfabusa. Nahise mbabwira ati Prince Kid azagirwa umwere. Benshi barasetse ariko uyu munsi reba ninjye usetse bwa nyuma. Yes. I'm on my way.